Uyu mwaka w'2015 twashoje usize hakozwe byinshi kandi by'ingenzi mu rwego rw'ibidukikije no gufata neza umutungo kamere. Reka twibukiranye bimwe muri byo. Mu ntangiriro z'umwaka w'2015, Guverinoma y'u Rwanda yatangije igikorwa cyo gususuma ibinyabiziga mu rwego rwo kugenzura no kurinda ubwiza bw'umwuka duhumeka. Hari hagamijwe kandi kubungabunga ubuzima bw'abaturarwanda no gufata neza ibidukikije. Iki gikorwa cyari cyemejwe n'amabwiriza ya Minisitiri w'Intebe nomero 005 akarongo kaberamye 03 iyo kuwa 27 Ukuboza 2013 abuza guhumanya umwuka duhumeka bituruka ku modoka cyangwa imashini zikoresha ibikomoka kuri peteroli. Mu gutangiza iki gikorwa ku mugaragaro, Minisitiri w'Umutungo Kamere Vincent Biruta yanashyikirije Polisi y'Igihugu ibikoresho bigenewe kugenzura urusaku nanone mu rwego rwo gutuma Abanyarwanda baba mu bidukikije byiza nk'uko babyemererwa n'itegeko ngenga nomero 04 akarongo kaberamye 2005 ryo kuwa 8 Mata 2005 rigena uburyo bwo kurengera kubungabunga no guteza imbere ibidukikije mu Rwanda. Tariki ya 23 ni imwe mutarama mu Rwanda hizihijwe umunsi mpuzamahanga w'ibishanga. Insanganyamatsiko y'uwo munsi yagiraga iti ibishanga ejo hazaza hacu. Ni umunsi waranzwe n'umuganda rusange mu gihugu hose wizihirizwa ku rwego rw'igihugu mu karere ka Bugesera hatunganywa igishanga gikikije ikiyaga cya Rweru. Tariki ya 2 Mata 2015 ku nshuro ya mbere ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda ku bufatanye na Centre y'Igihugu yo gukoresha neza umutungo kamere hagamijwe umusaruro unoze bashyikirije ibihembo inganda indwi mu 110 zarushije izindi gukoresha neza umutungo kamere no gukoresha tekinoloji zigamije umusaruro unoze. Tariki ya 5/10/2015 igihugu cy'u Rwanda kifatanyije n'amahanga kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'ibidukikije n'insanganyamatsiko yagiraga iti inzozi miliyoni ndwi isimwe dukoreshe neza umutungo. Igikorwa nyamukuru cy'uyu munsi wizihirijwe mu karere ka Rutsiro intara y'Iburengerazuba cyari ugutangiza ku mugaragaro umushinga RAFREC ugamije gusubiza ishusho y'umwimerere amashyamba ya Gishwati na Mukura. Ku ya 11/12 Gicurasi mu Rwanda habereye inama yahuje abahagarariye ibihugu bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba bibumbiye mu muryango wa Ramsari ishami rya Afurika y'Iburasirazuba ari ryo Ramsaya. Izo ntumwa zaturutse mu bihugu bya Kenya, Uganda, u Rwanda, Tanzania n'u Burundi bateranye hagamijwe kubongerera ubumenyi ku ngamba za Ramsari ariyo masezerano agenga ibishanga bifite akamaro ku rwego rw'isi. Hakaba haranizwe kukunoza imikoranire n'ibyakorwa mu rwego rwo guha agaciro ibishanga bifite akamaro ku rwego rw'isi. Tariki ya 9/9 ikigega cy'isi cy'imihindagurikire y'ibihe cyemeye u Rwanda nka kimwe mu bigo 20 gusa ku isi yose bihabwa amahirwe yo kubona inguzanyo zo gushyira mu bikorwa imishinga minini yo kubaka ubukungu bubungabunga ibidukikije kandi budahungabanywa n'imihindagurikire y'ibihe. Binyujijwe muri Minisiteri y'Umutungo Kamere, u Rwanda rukaba rwarasinye amasezerano n'icyo kigega Global Green Climate Fund arwemerera kubona iyo ngusanyo. Tariki ya 27/7/2015, umwaka wa 2015, u Rwanda rubinyujije muri Minisiteri y'Umutungo Kamere ku bufatanye n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku iterambere rwateranyije inama n'abafatanyabikorwa n'abaterankunga yari igamije kubereka aho u Rwanda rugeze rushyira mu bikorwa ingamba zo kubaka ubukungu bubungabunga ibidukikije kandi budahungabunga n'imihindagurikire y'ibihe. Rukaba rwaraboneyeho kubagaragariza ubushake rufite bwo gukomeza izo ngamba hagamijwe iterambere rirambye. 17 kugera ku 19/10 mwaka wa 2015 mu Rwanda habereye inama yahuje abagize ishami ry'umuryango w'abibumbye ku mihindagurikire y'ikirere UNFCCC ku rwego rw'akarere hagamijwe kunoza gahunda y'ibyakorwa n'ibihugu mu rwego rwo guhangana no kwirinda ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe. Tariki ya 2/2015 Inteko Ishinga Amategeko yemeje itegeko rishyiraho Mukura na Gishwati nka parike nshya z'igihugu.
Iryo tegeko ryerekana imbibi z'iyo parike nshya, ubuso n'imbibi zitavogerwa zigamije kurinda iyo parike. Tariki ya gatatu Ugushyingo 2015, u Rwanda rwifatanyije n'ibindi bihugu bigerwaho cyane n'imindagurukire y'ibihe rwinjira mu muryango wiswe V20 ugamije gufasha ibi bihugu kurushaho gushakisha uburyo byashyira hamwe imbaraga mu kwiyubakira urwego rw'ubukungu rwabifasha mu guhangana n'ingaruka z'imindagurukire y'ibihe. Tariki ya 27 Ugushyingo mu Rwanda hizihijwe isabukuru ya 40 yo gutera amashyamba, aho Abanyarwanda bifatanyije mu gutera miliyoni z'ibiti mu rwego rwo kubungabunga ibidukikije no gutuma Abanyarwanda babona ibyo bakeneye bituruka ku mashyamba. Tariki ya 4 Ukuboza 2015, igihugu cy'u Rwanda kifatanyije n'amahanga mu kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Uyu munsi waranzwe no gukangura abacukuzi gukora ubucukuzi bubungabunga ibidukikije hagamijwe kubugira imwe mu nkingi z'iterambere rirambye igihugu kifuza kugeraho. Mu Kuboza uyu mwaka, igihugu cy'u Rwanda kitabiriye inama mpuzamahanga ku mihindagurikire y'ibihe yabereye i Paris mu Faransa, aho u Rwanda rwasabye amahanga kurushyigikira mu gikorwa cy'uko mu rwego rw'imihindagurikire y'ibihe ubushyuhe butagumya kuzamuka hejuru ya dogere Celsius 2 hagamijwe kumanura ubwiyongere bw'ubushyuhe bukagera kuri dogere Celsius 1.5. Igihugu cy'u Rwanda kishimiye kuba ibihugu byararushyigikiye ku gitekerezo rwatanze kigamije gufasha amahanga guhangana no kwirinda ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe. Nanone kandi mu mpera z'uyu mwaka, intumwa 70 zaturutse mu bihugu birimo umushinga wo kurwanya ubukene harengerwa ibidukikije zasuye u Rwanda ziza kwirebera aho rugeze mu rwego rwo kurwanya ubukene no kurengera ibidukikije. Ministre w'ubutegetsi bw'igihugu Francis Kaboneka na ministre w'umutungo kamere Dr. Vincent Biruta akaba aribo bajyanye izi ntumwa gusura umudugudu wa Muyebe, aho ziboneye intambwe u Rwanda rumaze gutera mu kurengera ibidukikije no kurwanya ubukene. Ngibyo rero bimwe mu byagezweho umwaka wa 2015. Bwije tukareba mu kirere hari igihe tubona urumuri rutumurikira rugaragara ko ari runini kurusha urw'inyenyeri. Uru rumuri rutangwa n'umubumbe uhitwa ukwezi. Uyu mubumbe ntabwo uruta inyenyeri mu bunini nk'uko tubibona iyo turebye urumuri, ahubwo ni ukuba hafi y'isi. Ni umubumbe muto ugereranyije n'isi. Ukwezi kurayigaragira kukayikurikira mu rugendo ikora izenguruka izuba. Kubera ko ukwezi kuzenguruka isi, hari igihe tureba mu kirere nijoro ntitukubone, tukavuga ko ukwezi kwazimye. Nyamara kuba guhari ahubwo guherereye mu gice cy'isi kiri ku manywa, urumuri rw'izuba rugatuma tutakubona. Abanyarwanda bafashe ukwezi nk'ifatizo ryo kubara ibihe bagendeye ku mboneko yako. Ukwezi ubwako ntikwaka, ahubwo izuba niryo riha ukwezi urumuri, maze nako kukamurikira isi nijoro abantu bakabona. Sogoko, ngiye ku mwana wanjye. Burya ngo urumuri duhabwa n'ukwezi kwa kwari hawe n'izu. Hey, burya izuba niryo rutanga urumuri ku kwezi ndetse n'isi. Ubwo se izuba urumuri nero rishirana? Ukwezi ntikuzabura icyo rutumurikira, tukazagwa mu mwijima iteka. Bana banjye, burya gutanga ntago kumara ibintu. Umwarimu iyo ari kubigisha mu ishuri akabigisha muri mirongo, mwese mucyura ubwenge. Mwarimu ntago asigarana ubusa cyangwa ngo asigarane ubwenge buke, nawe ubwenge yari afite arabugumana, kandi namwe mwacyuye ubwenge. Aho muteraniye muri kumwe nawe abo yigishije mwese, abantu babona bati dore ubwenge, dore abanyabwenge. Aho muteraniye mwese mugakora ikintu gihambaye mugatera imbere kuko muba muri abanyabwenge,
namwe rero bana banje nimugashidikanye gutanga ibitekerezo ngo mwigishe ubwenge nimugashidikanye mu gutanga uko mwifite ngo muha badafite kuko gutanga kutamara ibintu mutanga ibitekerezo byubaka mwungura abandi ubwenge utazi mu musobanurire mugiye muzaba muri kumwe nawe nibwo muzatera imbere kuko muzamura abanyabwenge benshi ariko ni muba abanyabwenge mwenyine abatari abanyabwenge muri kumwe nabo muzadindira ntago muzatera imbere nkuko urumuri ruramutse ruri rwonyine rukaba rucana ruri rwonyine rutakongeje izindi ngo zibe nyinshi icyo gihe haba umwijima niyo mpamvu mugomba kutanga urumuri kuri bose buji icanye imwe igakongeza izindi haba urumuri hakaba umucyo mwese mukabona ubwo bwenge muzatanga amaherezo azubuzubaka igihugu cyanyu bubaka Afrika yanyu bubake n'isi yanyu kuko muzaba muri abanyabwenge benshi bateranye murabyumva abana banje yego sobo.